nilikuwa nawakumbuka kabisa. Ndabahobeye mu izina rya Yesu. Nawakumbatia kwa jina la Yesu. Rero umuntu kwegereye ngo Pastor Samuel araguhobeye. Wapembeni yako sema Pastor Samuel. Kubera ko ntahobera mwese. Yote siwezi wasalimu. Basi iryo jambo mvuze wumve ko ari Pastor Samuel. Basi Pastor anawakumbatia nyote. Ndashimira Imana yo mu ijuru. Nashukuru Mungu wa mbinguni kongera kuba hano. Kuwa tena hapa. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndanezerewe igihe cyose iyo ndi hano. Najaka furaha wakati yote niko hapa. Banumva ndi mu rugo. Na kuwaka nasikia niko nyumbani. Cyane kandi. Sana tena. Nta kibazo banumva mfite. Haina shida yoyote. Kuko ndi kumwe n'abantu bandeze mu buryo bw'umwuka. Kwa maana na kuwaka niko na wazazi ambao wameendelea kiroho. Ndetse no mu mubiri. Na kimwili. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Umunsi mujya munda kubivuga, umunsi najyaga mu rusengero bwa mbere. Siku ya kwanza niliingia kanisani. Nasanzemo uyu mupapa. Nilikuta huyu baba. Ari umupasiteri. Alikuwa ni pastor. Umunsi naturaga ibyaha. Wakati nilitubu zambi. Namusanzemo. Nilimkuta kanisani. Rero iyo mubonye wakati namtizama niyo mpamvu mnavuze ngo ndio maana nilisema wakati niko hapa banumva ndi mu rugo na kuwaka najisikia niko nyumbani. Cyose umwana ageze mu rugo iwabo, wakati yote mtoto yuko kwabo, nta kibazo na kimwe yagira, hajisikia yake tatizo yoyote, n'amakosa yakora hata kosa afanye papa we yayakosora, babake anaweza kumsamehe. Rero ndishimye na furahi. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Mary wa hano we sinabona uko muvuga, mchungaji wa hapa siwezi pata ginzi ya kumsema. Numwe mu bantu nyine bareze impano yanjye baregana n'ubuzima bwanjye. Ni mmoja kati ya watu ambao walichunga karama yangu na maisha yangu. Niba ndo umugabo, leo kama niko mwanaume, hari abantu babigize mu ruhare. kuko batu benye bali banumva hari igihe nzakora fete. Najisikia kuna siku nitafanya sherehe. Ariko iyo fete zabirimo abantu b'igisenyi bene. Na ile fete itakuwa ndani ya watu wa Gisenyi. Nzabatumira. Nitawainvite. Noneho mbabwire Samuel, noneho kisha nibaambie Samuel. Kubera ko uyu munsi hari abo duhura nabo. Tu leo tulikuwa watu tunakutanaka. Kavuga ngo yo. Unasema yo uko wapi se? Fita mafuta. Kuna mafuta. Fita jambo. Una neno. Uyobora hehe ngo tuzakuza nafasi gani tusema tukutembelee? Ngirira umuntu uko yegereye ngo igihe cy'umuntu kiragera. Ambie mwenyewe kwa karibu yako aseme kila mtu anakuwa na wakati yake. Ongera umwongere ngo igihe cy'umuntu kiragera. Wakati ya mtu na timu yake. Amen. Nanezerewe nyinjira hano. Nilifurahi wakati niliingia hapa. Nabonye umuntu bita Mwajuma hano. Niliona mtu ambaye anaitwa Mwajuma hapa. Ntabwo twabanye igihe kinini. Hatukuishi naye muda mrefu. Ariko igihe twabaniye. Lakini muda wote tuliishi. Gitoya. Muda yote ya mfupi tuliishi. Yaranshimishije. Alinifurahisha. Najyaga nza hano. Nilikuwa nakuya hapa. Ntabwo natahaga n'abajemene ahubwo Mwajuma ko mbona. Nauliza mama, mbona simuonake Mwajuma? Najunda gusohoje mu izina rya Yesu. Na tusalimu Mwajuma kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Ndanezerewe rero. Nabya furaha. Nejejwe n'Imana. Nafurahi kwa ajili ya kongera kugaruka hano. Na kurudi tena hapa. Ndagira ngo mbanze nshimire abantu badusuye i Kigali. Nataka nishukuru watu walitutembelea Kigali. Abantu barimo hano ngo bahaguruke basuhuze basi. Kuko watu bako hapa walitutembelea basi ni abantu badusuye abari walitutembelea bako hapa. Abantu barimo bahaguruke. Watu walitutembelea bakomera amashyi menshi cyane. Wachapia basi makofi mengi sana. Ndabasuhuje kandi ndabashimiye n'umutima wanjye wose. Nawasalimu na nawashukuru na n'itorero rirabasuhuza. Na kanisa yote nawasalimu. Nkiza abantu benshi. Wakati nikiwa watu wengi bababonyeho bambwiye ngo ningera hano mbaheye. Bali baonaka bakaniambia sema basuhuze cyane. Aseme ni salamu sana. Kandi mwabaye abumugisha. Mulikuwa watu wa maana. Harimo bari gushima. Kuko bako na shukuru. Ku bintu bimwe byasobanutse. Kubimwe bilikuwa mzuri. Bazaza kubibibwirira. Batakiye kubaambia. Uko bambwiye ko nzabazana. Jua liniambia tutaleta. Fundikira nego gutanga ibitari byahe. Acha ni system. Imana ibahe umugisha mwese. Wabariki nyote. Niyo mpamvu rero nanjye nagarutse. Ndio maana na mimi nimerudia. Mere n'abantu bazanye Kigali barimo pastor barimo Samarihe. Mchungaji na watu ambao walikuwa Kigali. N'abandi bantu bazanye. Na wengine watu ambao wote walikuwa. Na wa musore witwa ni bari inde. Yego.
na ule kijana bose Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Mwarantunguye cyane Mlinifanyia surprise kandi mwakoze ikintu gikomeye na mu mutima mlifanya wanjye kitu kubwa ndani ya nazigera yangu nibagirwa muri njye. na sitakisahau. Reka twinjirire mu ijambo Acha tuingie ndani ry'Imana. Amazina yanjye nitwa Nizeyumukiza Samuel. Jina yake Nizeyumukiza Samuel. Umugabo wubatse mfite abana baba anajenga ana watoto 4 mfite n'umugore umwe birumvikana na mke mmoja. Nyobora itorero ryitwa Lebanon International Church. Anaongoza kanisa ambao wanaita Lebanon International Church. Wanatumikia Kigali Kicukiro. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Nahoraga nifuza ko mwazagera mu rugo. Nilikuwa nataka mfikake nyumbani kugira ngo mutazajya mwibaza ngo ari kuri ya muntu uvuga ngo abavuye Kigali. Usema msikuwa nasema mtu mwenye anatokea Kigali, eske kweli ni aho nti abavuye hano hepfo mu makoro yarangiza akajya tubeshya ngo avuye Kigali. Saneza kwa anatokea hapa makoro na tudana. Ntabwo abavuye mu rugerero yarangiza akatubeshya ngo avuye Kigali. Anatokea rugerero anasema ni wa Kigali. Kigali hari umwuka wateye. Kigali kuna esprit yenye shaka tawala. Umuntu akaza avuga ibiswahili byinshi. Mtu anatokea anasema Kiswahili mingi. Kavuga ati ubu ngubu mvuye Dar es Salaam. Asema mimi natokea Dar es Salaam. Imana intumye Kigali. Mungu ananituma Kigali. Hari ibintu impaye nzana Kigali. Kumubyenye Mungu ananipa. Akinjira mu itorero rimwe. Anaingia mkanisa moja. Yabaririje amakuru yaryo. Sana uliza baba. Azi neza. Anajua mzuri. Akaza kavuga ati hari ibintu Imana yambwiye hano. Kuna vitu Mungu alinituma hapa. Imana yantumye hano. Mungu alinituma hapa. Imaze ko hano. Kisha kunituma hapa. Kugira ngo mubyumve neza ko nanakoresheje imbaraga nyinshi. Usema mjue kama yampaye itike inzana. Akanipa transport. Ariko isubirayo sinari nayibona. Lakini yakunirudisha. Ntabwo nzi ko nzasubirayo. Sijui gizi nitarudia kule. Pastor. Imana yambwiye Mungu aliniambia ngo nze hano mari cyumweru hapa nimalize wiki yote. Hari ibintu nshaka guhirika. Kuna vitu nataka hari ibintu Imana yambwiye. Kuna vitu Mungu aliniambia. Ubu ngubu tuvugana hapa tuko naongea. Maze iminsi ngenda. Namaliza siku niko na sinari naryama. Siyalala. Sinari nakaraba. Siyanawa. Sinari narya. Siyakula. Imana twakurikiye. Mungu mtumefanya. Yemera ko hari ibintu duta. Anaweza itika kuna kugira ngo igire ibindi kiza. Sema ponye vingine. Abatigita cyane kandi utagira ngo bavuga nkanjye gutya. Aka akakajwi hoya. Apana muri sauti. Arababwira bo muri sound ati mutsindagira iryo jwi ribanze rijye muri bass neza. Shindirie sauti ingie mu bass. Yavuga ukavuga ati Imana iraje koko iri kudusura. Kweli Mungu ametutembelea. Akabaho. Anaishi pale. Munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu. Siku ya kwanza pili ya tatu. Akajya yinyabya akavuga ati ngiye hari umuntu ngiye kura mu mujyi ariko ndahita karuka. Kuko mwamini ndo namvile nitarudia. Akajya mu rugo. Anaenda kwake. Yagerayo. Uko abana bameze. Wanaona gizi watoto mvuye mu mujyi. Natoka mu mutiyaje tayigo. Mutiyaje ya ngufu sana. Azajya kureba neza. Sasa mnaenda chunguza mzuri. Bagera igihe cyo kumuherekeza. Tunafika wakati ya kumsindikiza. Abantu bagashashana. Watu wanafanya gizi. Kamenerevali k'abana bakagatanga. Byose bakabikora. Wanapana vyote. Ya mafaranga yari kuzuba ko murimo w'Imana bakawusanga. Pesa zingejenga kazi ya Mungu. Bajya kureba neza bagasanga tuye munsi y'urusengero. Banakuta naishi hapa chini ya kanisa. Bagasanga tuye munsi y'urusengero aho hafi. Naishi hapa karibu ya kanisa. Buri reka mubwire. Acha nikwambie. Umuntu kwiba ntabwo aturuka kure. Mtu mwenye anakuibaka atokea mbali. Umuntu kwanga ntabwo aturuka kure. Mtu mwenye anakuchukia atokea mbali. Ntabwo aturuka kure. Mtu mwenye anakuloga atokea mbali ni karibu yako. Araho indani. Iko karibu yako. Araho ngaho wica. Araho ngaho uba. Araho ngaho utuye. Iko pale pale. Reka mubwire. Acha umuntu kwegeye ngo gicuruza. Kwa nachunguza. Rero nkunda ahantu. Napendaka fasi. Njya gusura nabo bakansura. Mwenye nitakuwa natembelea bakamenya ko ntari mayibo. Bajue kama siko nabayeho igihe kinini. Banyitanzerereza. Bako nasema ni kama ngira. Na siku yake na bavuga ati kanyuze he? Amepita wapi? Ampita hapa. Ubu twakabona gute? Ntabwo tubizi. Hatujue. Uyu munsi rero mfite adresse. Leo niko na adresse. Uhagurutse hano. Ukasimama. Kabwira mane ngo Pastor Samuel Kigali. Asengera he? Anaambia ka wapi? Kugira ngo ngezamu kugera Nyanza ya Kicukiro. Fika Nyanza ya Kicukiro. Uramugeze ku rusengero aho kore. Tafika ku kanisa Nyanza. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Acha tuingilie neno ya Mungu. Yesu abagirire neza. Mungu awatendee mema. Reka duhaguruke dusome ijambo ry'Imana. Tusimame tusome neno la Mungu. Turasoma abami ba kabiri. Wafalme wa pili. Abami ba kabiri. Bafalme wa pili. Ibice 4. Sura 4. Ibice 6 murongo ibice 6. Sura 6. Guhera ku murongo wa mbere. Kuanzia mstari wa kwanza. Aravuga gutya ngo. Inasema hivi. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati dore aho tuba imbere yawe nta tubereye hato. Noneho
turakwinginze reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akure y'igiti twiyubakiraho kuba. Arabemerera ati nimugende. Umurongo wa 3, umwe muri bo aravuga ati ndakwinginze emera kujyana n'abagaragu bawe. Arabasubiza ati ye, aho hantu hanote. Nuko barajyana bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe wo muri bo agitema igiti, intorezo irakuka igwa mu mazi. Arataka ati mbonye ishyano databuja uko yari intirano. Uwo muntu w'Imana aramubaza ati iguye he? Arahamwereka. Ahera ko atema igiti agitera mu mazi, intore zirareremba. Aramubwira ati yisingire. Arambura ukuboko arayisingira. Reka dusome irindi jambo rimwe tugihagaze. Dusome ingine neno wakati tunaendelea sema. Yeremia 31 31 guhera ku murongo waho wa 3 kuanzia mstari wa 3 n'umurongo waho wa 4 mstari wa 4. Aravuga ngo Uwiteka yambonekeye kera ati nukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruzi neza nkakwiyegereza. Nzongera kukubaka, nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Israheli we. Uzongera kugira amashako yawe, kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Twese tuvuge ngo amen. Amen. Mwiyicarire mugubwe neza muri Kristo Yesu. Mjisikie mzuri ndani ya Kristo Yesu. Mfite ijambo rivuga ngo, na neno ya kusema hivi, icyo watakaje kenye umepoteza cy'agaciro ku buzima bwawe, kia samani ku maisha yako, Imana ikikugarurira. Yesu mbonye hari abantu batabyumvisha. Uyu munsi bwo ndakoresha mikeya nkuko babivuze. Leo nitatumika na miniti kidogo kugira ngo video ize kuba nziza. Sema video ikuwe mzuri. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Video y'ubushize yabaye nziza. Video ya siku zilipita ilikuwa mzuri. Ubushize ndi hano. Siku zilipita wakati nilikuwa hapa. Navuze ijambo rivuga ngo, nilisema neno kusema, igihuru bagusizeho shamba balikutia ntabwo arico bazagusangaho. Haiko ndio batakukuta ndani. Igihuru bagusizeho shamba balikuweka ndani ntabwo arico bazagusangaho. Haiko ndio yenye batakukuta ndani. Ubwo nari nabanje bwaho, nari navuze ijambo rivuga ngo ukwiye gusana igicaniro cy'Uwiteka, Uwiteka akigaragaza ku buzima bwawe. Uyu munsi rero mfite ijambo rivuga ngo icagaciro watakaje uyu munsi Imana ikigarure. Icagaciro watakaje uyu munsi Imana ikikugarurire. Sinzi icyo watakaje icyo ari cyo, sinzi intorezo wase watakaje iyo ariyo, ariko ndabizi neza uyu munsi nuba amaso muri iteraniro, nuba amaso uyu munsi, nuba amaso uyu mwanya, hari ikintu Imana irakora ku buzima bwawe, hari ikintu Imana irahindura ku buzima bwawe. Nasomye amagambo y'Imana mu Maganyere n'ibice 3 ku murongo wa 31 haravuga ngo kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka. Mwacha mtu siku zote. Ngwino nyegere, tangiye gusigara kandi urabizi ukuntu ngenda. Amaganyere Maombolezo Yeremia ibice 3 sura 3 31 mstari wa 10 kugera kuri 33 haravuga ngo kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka, ngo naho yababaza umuntu intoreze yikagwa mu mazi, akagira ibintu atakaza, akagira ibintu bimuhunga, akagira ibintu bimuvaho. Aravuga ngo kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka, ngo naho yababaza umuntu ngo ariko azamugirira ibambe nk'uko imbabazi zayo nyinshi zingana, ngo kuko atanezezwa no kubabaza abantu cyangwa kubatera agahinda. Tuwe cyane ngo amen. Mbwirira umuntu ukwegereye ngo uhereye uyu munsi ibyakunanizaga n'ibyakurwanyaga Imana ije kubikuraho. Mbwirira umuntu ukwegereye kandi ngo umugambi uzi uko rwatangiye ariko ntabwo uzi uko ruzarangira. Iwawe uzi uko ruzarangira ntabwo gakwiye no kuza hano, bari kuzaba baramenye iherezo ryarwo, ariko impamvu hari ni ukugira ngo umenye amakuru y'uko ruzarangira. Zamura haleluya.
bitarangira ungejua gizi vite tashi ntago bawicaye hano kama hauko hapa uko wari kubuze herezo bya ungekuwa najua mwisho ya vile Biblia itubwira Abisiraheli nasema Abisiraheli babonye intambara itangira Waisraeli wakaona vita Mose yarageze muri Egiputa agiye kuza n'ubwoko bw'Imana Farao nawe abona urugamba rutangira bamubwira ngo Imana akaambia Mungu niho irantumye atangira n'ijwi ryitonze aravuga ngo reka ubwoko bw'Imana ugende usubire muri Kanani Farao aravuga ngo ninde wagutumye umugabo aravuga ngo ndiho Uwiteka niwe wavuze aya magambo yambwiye ngo nze mbayobore kugera i Kanani bazagerayo uyu mugabo witwa Farao akibyumva agira ngo ni nkandi majwi yose yigeze kumva agira ngo ni mukundi kuntu yigeze kubyumva cyane ko umuntu uri mu makuba igihe cyose arwana no kuyavamo na Mose akiri muri Egiputa akiri umwana Abisiraheli bahoraga barwana bakavuga ngo turashaka gusubira iwacu hakaba abacika bakabica hakaba abacika bakaroha mu nyanja hakaba abacika bakabagirira nabi nk'uko tubizi twese imbohe iyi cita igira ibibazo atagiye kumva iryo jwi rya Mose avuze aravuga ngo uyu ni Mose ndamuzi yakuriye hano yaje ari uruhinja abakobwa banjye niba bamuzanye imbaraga ze ndazizi ni Umwisiraheli nk'abandi agomba nawe gukora uburetwa ninde wavuga ngo Mose abayobore wa wundi Mose uyu nguyu wakuriye hano uyu nguyu wabaye hano uyu nguyu wariye hano uyu nguyu wagabuririwe hano uyu nguyu wakuriye hano na Yesu uyu nguyu nahaye amazi uyu nguyu nahaye ibyo kurya uyu nguyu navugaga agahita acishwa hakagenda uyu yaza kunkanga akambwira ngo Imana iramutisha iyihe mbwirira umuntu ukwegereye ngo barakwitiranye barakwitiranyije by the way Mose ngo avuge Mose kusema Farao ntiyabyumva neza Farao hakuelewa mzuri aravuga ngo wenda kuzisha akasema wewe nakujua mzuri wewe uje imbere yangu unakuja mbele yangu waraje hano uruhi unarukia poko bebe urakana gato na uko mtoto mchanga baguha amata na bako nakupa maziwa narazanye umukozi leta mtumishi wo kujya kurera wakukwa na kulera niko reka mubwira ijambo rikomeye ntabwo yarazi ko ari nyina yazanye kugeza igihe Mose yasohokeye muri Egiputa kugeza n'igihe yagarukiye ntabwo yari yarigeze amenya amakuru ko yakuranye na mama we akabana na mama we mama we akamuha uburere bwiza mama we akamuha ingeso nziza mama we akamuremamo iby'Abisiraheli ibyo Abanyegiputa ntiyigeze bibamo tuba cyane ngo amena igihe cyose umwana amasheka yose niyo turira umubiri kandi icyo wariye nicuruka igihe cyose rero Farao hari ibanga yari yarahishe yarazi ko mama we Umwisiraheli mamake wa Israeli ariwe wamwonyeje ariwe wamugaburiye ariwe wamuhaye DNA z'Abisiraheli asa n'Abisiraheli kabone nubwo yavukiye muri ariko yarabizi nyina yarabizi neza uyu mwana atazasa n'abagenyi mtoto atafanana wa niyo mpamvu umunsi ndio maana siku moja yasanze Umwisiraheli ari kurwana n'Umunyegiputa alikuta Israeli alipigana na Misri akasema kweli ya Mungu shingiye ko uyu muntu ari ubwoko bwacu ufatanisha umutu ni wa kabila ya kwetu hashingira ko uyu muntu tuziranye neza umutu tunajuana vizuri hashingira ko uyu muntu ubwoko bw'iwacu n'ubw'abari bamwe kabila yangu na yake iko moja ntabwo nakwemera ko Umunyegiputa siwezi kubali mu Misri nubwo nahaririye hata wakati nubwo nahambariye hata nubwo nahogeye nubwo bamuye mu mazi hata wamemnitosha ndani ya maji wameleta hapa ntabwo nakwemera ko Umwisiraheli ngirira umuntu kwegere ngo jya urwanira Imana ishyaka wanapigania Mungu amen amen icyakabiri ya pili icyakabiri yugwanira mwene se wanapigania mwenzako ahantu wicaye niho iwawe ahantu uba niho iwawe kongere cyane ngo amen kongere ngo amen niba hano warahaboneye umugisha hano ukahaturiza ukahagera kigufata hakikaba cyarakurekuye ukahagera cyarakose hano kikaba cyararekuye ukahagera umutwe waranganye warongera ukegerana ukangana n'aka kanya umva sikia ntukahava usitoke hapa kandi uzumva havuga nabi na ukakuwa nasikia mtu anasema mbaya bibaye ngombwa anasema bibaye ngombwa atabigo namera nka Mose ndeza kuwa sa Musa namera nka Mose ndeza kuwa sa Musa kongere cyane ngo amen amen
Ikintu cyabuze mu Bakristo uyu munsi. Kitu kimekosa mu Bakristo basibiye. Kurwanira n'ishyaka. Ni kupiganiana vita. Kurwanira n'ishyaka. Ni kupiganiana vita. Ni kuzamurana. Ni kupandisha. Urukundo. Ni upendo. Umva ya makuru. Sikia hizi habari. Mose abonye umwegiputa. Musa sasa aliona Misri. Arwana n'Umwisiraheli. Alikuwa anapigana na Israeli. Yagusohoje mu izina rya Yesu. Aravuga ngo hoya. Akasema hapana. Ntabwo nakwemera. Sikubali. Ntabwo nabikunda. Sikubali. Babi wacu bemera gupfa gutya. Aravuga ngo ndarwana na. Cyane ko yari afite imbaraga. Warangije afata umunyegiputa akamata mu Misri. Amukuramo iki? Amukuramo ingota. Aramwica. Arwanira Imana ishyaka. Akapigania ngo Umwisiraheli arwaniye. Aravuga ngo yake. Ubwo wishe umunyegiputa. Reka njye kubwira Farawo. Wenda natona akakwirukana nkicara aho wari wicaye. Ariko nta mbwirira umuntu ukwegera ngo nta muntu wakwicarira mu mugisha. Hakuna mwenye anaweza kana mbaraka yako. Aho Imana yateguye nta muntu wahajya. Hakuna mwenye anaweza paingia. Aravuga ngo reka njye kumubwira wenda natona. Igihe cyose murabizi. Wakati yote mnaelewa. Turwana no kugira ngo batuze. Tunapiganaka kusema watuseme mzuri. Kugira ngo mushumba tumenye. Turwana no kugira ngo pastor Chuma tumenye. Turwana no kugira ngo tuba bimbere. Duhagarara hangaha batubone. Ariko ibyo ntabwo ari byo bikwiriye. Kuko Imana yaguteguriye. Aho ni ugomba guhagarara. Nta kintu gishobora guhagarika umugambi w'Imana. Nta kintu gishobora gukuraho icyo Imana yavuze. Umva, munsi n'uyu n'umwe. N'uyu n'umwe. Uyu mugabo azicara ngo nahahaguruka ngo n'intebe irangwiriye. Ntabwo byakunda. Ntabwo byakwemera. Ntabwo kuko ni muremure nge ni mugufi. Ninicaramo nzatebera. Kandi reba ukuntu ahagaze mu bw'igikwerere. Ntabwo byakunda. Hari intebe ye. Kuna kiti yake. Hari ya Samweli. Na kuna kiti ya Samweli. Kandi yanjye yicayeho. Na kaikala mkiti yake. Nayo yamuvuje na. Ntabwo byapfa gukunda. Twongere cyane ngo amen. Amen. Twongere kandi tuvuge ngo amen. Amen. Uyu mugabo aragenda. Uyu mwanaume kaenda. Abwira Farawo. Akaambia Farawo. Aramubwira ngo Farawo. Akaambia Farawo. Databuja. Baba shehe. Mose wa undi wareze. Yishumwe mu bawe. B'Abanyegiputa. Aravuga ngo arabikoze. Akasema arabikoze. Ndiyo amefanya vile. Reka ndamwereke. Acha nikone. Agikubita imirindi. Imana ibwira Mose ati sohoka. Ugiye. Genda. Nzabana nawe. Wowe wemera ugende. Ariko ningaruka. Nimugarukaho. Nzakugarura nkugaruye. Kandi wowe bari bazi. Nzakugarura baraguhinduye. Nzakugarura naragucuze. Nzakugaruka narakwiyeretse. Nzakugarura nawe. Genda nguhe mapu. Genda ku gihutu uzahahurira. Genda wemere urere intama. Genda uzirere. Genda uziragire. Bazakwita umushumba. Bazakwita karyasi. Bazakwita umukozi. Ariko uzabyemere. Kuko njyewe nzakugarukaho. Twongere cyane ngo amena. Ihanganira igicuku tegereza igitondo. Inkoko yabika itabika. Bumura gucya bwobuza. Amen. Mose ngo aragenda. Musa akaenda. Ngo aragenda. Akaenda. Reka nihute. Acha tuende mbio. Ngo arangije. Kisha ajya kuba umuragizi w'intama. Akaenda kuwa mchungaji. Akakuwa mchungaji mu bintu byo. Mchungaji kwa kila kitu kyote. Mchumba rasuzugurika. Ya kwanza anazarulika. Uzasoma inkuru za Dawidi. Soma habari za Dawidi. Niwe muntu wari usuzuguritse wabo. Ndio mwenye alikuwa anazarulika. Ariko niwe muntu wari ufite ubutwari. Lakini ndio alikuwa na uwezo. Yesu amubwira ngo sohoka ujya kuragira intama. Bene so bagomba kwiga no kugira ngo batasoma na ngo yafashe inkoni. Akakamata fimbo. Afata n'ifumba. Y'amazi aramuhereza. Akampea. Reka mutangarize ko amazi ari ubuzima. Yaramubwiye ngo ubuzima bwawe burakomeje. Amuhereza inkoni bisobanura ubutware. Reka mubwire ko udafite inkoni nta butware ufite. Twongere cyane ngo amen. Hari inkoni nakundaga gusanga hano. Angiriya. Bayimika umushumba. Bamuhereje iriya nkoni. Baramubwira ngo iriya tukugiye kuragira intama. Afite ubutware. Afite ubudahangarwa. Ibintu byose atariye. Uyu munsi arabikora kubera ko yahawe inkoni. Noneho se w'uyu mugabo Dawidi afata inkoni arayimuhereza. Atazi ko amuhereje ubutware bwiwe n'ubw'abana be n'ubwa mama we n'ubw'umuryango we. Aramufata ngo acira arabujyana yicara mu ishyamba ariko afite iki? Akaikala mpori na iko na siri. Aragira intama afite iki? Akachunga kondoo na iko na mamlaka. Akajya murara ariko afite iki? Anakuwa analala njana na iko na mamlaka.
akajya yitwa n'imbeho afite iki baridi na muwa na konele tuma mbwirira umuntu kwegera ngo ihangane uraho pembeni yako ntiwazakwinjiza ahandi vumilia fasi kwenye huko. Reka mubwire amagambo akomeye. Acha nikwambie maneno ya nguvu. Umunsi umwe siku moja aragiye intama alikuwa anachunga kondoo. Imana izira mu gihuru. Mungu akakuya ndani ya pori. Iraza akakuja ngo yumvijwe. Akasikia sauti. Ngirira ukwegere ngo wumvijwe. Sikia ambia pembeni yako. Yumvijwe. Akasikia sauti. Nimubwira ngo Mose we. Akamwambia Musa. Kwetura inkweto. Zikuremo. Kuramo. Ondoa. Aho ahagaze nahere. Kwenye unasimama nipata kabisa. Mose we. Musa. Umva kwetura. Tosha. Kwetura. Ondoa. Aho ahagaze nahere. Kwenye unasimama nipata takatifu. Ngo yumva gutwi. Akasikia masikio. Kuri gusamiramo ibintu. Akasikia masikio natokota ndani vitu. Mwara kwetura. Kisha kaondoa viatu. Iramubwira ngo noneho Mose. Kisha Musa. Niba umaze gukwetura. Kama umevua viatu. Ubunge nawe. Mie na wewe. Ubunge nawe. Mie na wewe. Turi umwe. Tumekuwa umoja. Ongere ngo amen. Amen. Turi umwe. Tumekuwa umoja. Hari ikintu nakubitsemo. Kitu nimekuweka. Nico nshaka gukoresha. Ndio kenye nitatumia. Ndashira ngo ndagira ngo nkutume. Nataka nikutume. Subira ha hantu wasuzumye. Ile fasi umezaliwa. Subira ha hantu bakuvuye. Subira ha hantu barerewe. Subira ha hantu wambariye ubusa. Subirayo uri umutware. Ubwire Farawo. Ubwire ngo ngewe Uwiteka aravuze ngo reka ubwoko bw'Imana. Kandi numara kuburekura ubwoko uzarekura ni wowe uzabuyobora ubugeze muri Kanani yabo. Mose aravuga ngo nukuri kw'Imana. Aravuga ngo sinzi kuvuga Mana. Oya ndadidimanga. Oya wimbeshe uvuze Farawo twagenda tuvuga. Farawo tutongea nini? Uzi ubuganja afite. Unajua Farawo ni gani? Icyubahiro ifite. Unajua heshima ya Farawo. Kugera aho byasabaga oda kumufika ko ilikuwa naomba odiana. Byasabaga gukoma. Ilikuwa nasema kugonga. None urashaka ngo njye kwa Farawo. Kisha nataka niende kwa Farawo. Uragira ngo ngice ari nagira kumurya. Icyongeye kuri ibyo. Kuongeza kwa. Urabizi njya kuva kwa Farawo uko byari byanjye. Mbele nitoke kwa Farawo na jwa. Bashakaga kunyica. Alikuwa anataka kunica. Kuko narwaniye ishyaka. Juni nilipigania abiwacu. Bakwetu. Iramubwira ngo hoya. Akambia hapana. Wewe bari bazi ntabwo ari we. Bakuzi ntari navugana nawe. Alikuwa nakujua na siongea. Bakuzi ntari navugana nawe. Bakuzi ntari naguhimbo ni y'ubutware. Bakuzi tutari twabonana tutari twicarana. Bakuzi tutari twaganira. Kuvuga cyane ngo amen. Bakuzi ntari navugana nawe. Bakuzi ntari nafata inkoni ngo nyihindure inzoka. Oya ko bakuzi. Bakuzi ntacyo ufite mu ntoki. Bakuzi uri umunwa gusa. Banakujua ni kinywa tu. Ugiye kumanuka n'ibikorwa. Nataka shuka kwa matendo. Nkubwire ibintu bikomeye. Acha nikwambie nguvu. Reka nkubwire ibintu bikomeye. Nikwambie nguvu. Ntukisobanure. Usijieleza. Aho udafite icyo wisobanura. Kwenye hakuna kwa kueleza. Icyo uhagazemo kizagusobanura. Simama ndani kitakueleza wewe ni nani. Niba isobanura uzavuga menshi. Ukajieleza utasema menshi. Uzitakazamo. Utajitapa utasema menshi. Uzitakazamo. Utajipoteza. Nagize amahirwe. Nimejaliwa neema. Ntabwo navuga ngo ni ibyaha. Kuri mwe mwakumva ari ibyaha. Unaweza sikia wewe ni magumu. Lakini bageza muri gereza rimwe. Bakanifunga siku moja. Iyo ugezemo sasa unafika mprizo bakubwira ibintu bikomeye. Banakwambia vitu vya nguvu. Iyo utegura kujya kubura. Sasa unajitayarisha kwenda kusamba. Uramenye utazitakaza. Banakwambia usikike kuvuga amagambo base. Wanasema maneno ya kusaliliwa. Gutya. No muntu wari wanyitiranyije n'undi kubera iyi nkovu. Ni mtu mwenye alikuwa ametuchonganisha na mwingine shwa ikovu. Ubwo no bundi buhamwe. Ni ingine ushuhuda. Ariko bakubwira ngo lakini banakwambia ugomba kuvuga amagambo base. Unapaswa sema maneno ya ukavuga ikiri ngombwa. Unasema kitari ngombwa ukakibura. Kuko nuvuga neza uzitakaza. Niwisobanura imbere y'ukurusha imbaraga, imbere y'ukurusha ububasha, bizarangira witakaje mu mugozi. Ahubwo reka igihe uhagazemo usobanure. Reka igihe uhagazemo aba aricyo kikuvuga. Reka igihe uhagazemo aba aricyo kibereka icyo uricyo. Twongere cyane amen. Ejo bundi numvise ijambo Gitwaza yavuze. Umuntu yaravuze ngo Gitwaza yamutuburiye ngo miliyoni niba ari 20. Ngo bacuruza amabuye. Namwe mwarabibonye kuri YouTube. Gitwaza araza ahagaze mu iteraniro aravuga ngo reka mbabwire. Reka nemera ko ya miliyoni 20 ntabwo mfite. Ubu mwebwe mwicaye hano. Mwebwe mwemeye amavuta yanyu. Tukaba twicaranye muri iri teraniro. Mvuze ngo mumpe miliyoni 20. Umuntu ntiyazimba. Niriwe ntakagura iteraniro ryose. Bivuga ngo igihe ahagazemo kiravuga icyari cyo. Kabone nubwo yajya iyo aba ari umukene bavuze bya bintu. Baba baramushyize inyuma y'amafaranga. Aba yaramanutse ku kibuga cy'indege. Baba baramutayemo bakavuga ngo ibintu uzabivuge byarageze gute. Uri inyuma ya gereza. Ariko ibyo atunze. Ibyo afite. Abamuzi. Benye banamushuru. Bimuha icyangombwa kivuga ngo ntukeneye. Binampatia audience ya kusema.
uravuga iki wowe imbere y'abantu? Nini njoo naweza sema mbele ya watu? Urimo reka bigusobanura. Yenyewe uko ndani hata bikueleze. Yaravuze ngo nshaka miliyoni. Akasema nataka milioni 77. Nataka 77 milioni. Mu minota itarenze 5. Na 5 minutes yenyewe yararangije kuyabona. Alikuwa amesema none uwo muntu yatubura ule mtu anaweza kuiba 20 milioni. Unovuga mtu mwenye anasema 77 milioni napatikana anaweza kuiba ni tuhereze cyubahiro. Turishia Mungu tukufu. Musa ngo aragaruka agaruka afite inkoni akarudia na fimbo agaruka afite ikintu akarudia na kitu ngo mbere ya Farao ati bari kure mbele ya Farao undi ati wowe Musa ni iki kikuzanye ngo nini njoo nakuleta? Aravuga ngo ndiho. Akaambia sema mwenyewe yuko niwe wantumye njoo amenituma. Ndiho ntago muzi neza uwo ninde? Ule mwenyewe Uwiteka wa milele njoo ameniambia. Aravuga ngo ntago nabarikura. Siwezi baachilia. Aravuga ngo niba utabarikura kama wezi baachilia wantumye afite icyo agomba gukora. Anaweza alinituma na kwa atafanya. Ndaje nkwereke. Acha nikuoneshe. Aravuga ngo noneho kisha sasa ngo reka nkwereke ikimenyetso cyo. Acha nikuoneshe alama ya kwanza. Ngo ashyire inkoni hasi. Akatia fimbo chini. Yarazi Musa agira inkoni. Alikuwa anajua Musa agenda ni alikuwa anajua Musa ana fimbo. Yarazi Musa agenda ni inkoni. Ariko igihe yaragiye intama. Byari ngombwa kugira ngo abone inkoni. Iyi nkoni yinjirana kwa Farao. Ngo yirakure hasi. Sadi nyosha chini. Ikageuka nyoka. Farao atari ibi bintu nanjye ndabizi. Farao akasema na hivi na hivi. Mfite. Unajua balozi bani niko nabo? Urabazi. Unawajua? Urasenga nanjye ndasenga. Unombaka na mimi naombaka. Usengera mu baranje arasenga. Mwenye alikuwa ambia kwa jambo likomeye. Mwesema neno nguvu. Usenga baranje avuga ko asenga. Mwenye anaombaka baranje akasema naomba. Usenga nzoka avuga ko asenga. Mwenye anaomba nyoka akasema naomba. Aravuga ngo reka nze nanjye mbikwereke. Akasema acha na mimi nikuoneshe. Aravuga ngo kugira ngo nkwemeze ngiye gukora inzoka nyinshi zirenze zo. Itafanya nyoka nyingi kuzidia ya. Kanze nkwereke. Acha kibuga kigiye kuzura inzoka. Hapa kote kutajana nyoka. Abakoniko nibe ntako kanya barawe. Balozi bake bakakuya. Musa aramubwira ati byo nta kintu bintwaye. Musa akamwambia habinifai. Nkwereke icya kabiri none. Acha nikuoneshe kia pili. Gize na kushinda uwezo. Nitakuonesha kama Mungu jana nituma. Ile fimbo ikakamata zile nyoka zote ikazimeza. Inkoni igereranye n'imbaraga z'amasengesho. Hari ibintu bigiye kumirika. Kuna vitu vya bitameza. Mungu ari kwa kundi tujya tubigenda. Musa ngo yirambika abasoke biratumira. Akasema sote akazimeza zote. Amina. Musa tanga uranyemeje ariko ntago napfa kubareka. Farao sema unanitikisha lakini siwezi waachilia. Ngo barekura. Hautabaachilia. Ntago barekura. Hautabaachilia. Ngo Musa agira gutya mu mazi gusa. Musa akakamata hivi mu mazi. Amazi yo muri iki gihugu yose maji yote ya mayinji nahinduka amaraso. Igeuke damu. Ngo amazi yose ahinduka amaraso. Maji yote akakuwa damu. Bajye kuvoma kuri kano bafungure robine bwami basanga amaraso. Banafungula maji bamanuke bajye kuri kaburimbo hahandi. Bakashuka kugutupa kwa mama Kibonge. Kwa mama Kibonge. Hahandi ba kuri Sterine. Pale ku Sterine. Fungura sanga niki. Sasa nifungura akakuta ni damu. Na amaraso gusa. Baravuga ati none mujye kwa mama w'impanga. Mwende kwa mama. Buriya kwa mama w'impanga amazi arahari. Kwa Nyabate kuko mayi. Kwa Nyabate. Ngo bagere kwa Nyabate bafungure basanga na amaraso. Bakakuta ni. Ngo baragaruka babwira Farao ati nukuri ko Imana yabaye amaraso ahantu hose. Maji yote imekuwa damu. Avuga ati nibikira. Akasema ni nini? Aravuga tese ntago barekura ngo bagende. Hautabaachilia baende. Mwingine hapa. Acha ngiye gutegeka ibikeri byari biri muri ari amazi ntibizi kuba mu mazi ntibizi kuba mu maraso. Vidudu yote vinakuwa mu maji. Bigiye kuzura iki gihugu. Bitaja inchi yote. Ngo arabyohereza. Akabituma. Ngo umugore wagiye gusasa. Ukiwake sasa nenda tandika. Akakuta ni agiye kubona ikuvurira abona ikuvuriro yose yabaye inakuwa bidudu ibikeri ngo yinjire mu cyabana ahasanga niki ibikeri ngo yinjire mu cyabashitsi asanga ni ibikeri akakuta ni bidudu kandi bwami hahora abashitsi aravuga ati ndabaryamisha he akasema ndabaryamisha ku biki ahubwo se jewe ndabigenza kandi ni umwana na niko mfalme urabarekura utabaachilia ngo hoya hapana okay reka nze nkwereke acha nikoneshe singiyi ni nkoni mfise fimbo nyingi kubita hasi ku butaka akaipiga chini ku budongo ubutaka bwose buhinduka inda budongo wote kakuwa imba umwana atangira kujya yica anakuwa anapiga chawa hivi anakuwa anapiga chawa anapenda kupigia kwa chawa anapenda kupiga kwa chawa mke wake anakuwa na mimi niko na machawa na mimi chawa zimenishambulia umwana ati papa mtoto baba ona bibi kwa nguo zangu bakaondoa manguo hata mwili niko chawa dore miji bwana una chawa urabarekura bagenda ati hoya utabaachilia hapana reka mubwire acha nikwambie acha nikwambie nubwo babikora hata nubwo bakuroga nubwo bakwanga nubwo bakugambaniye bakakwirukira kuko ishara kubana nazo barazizi
Umunsi bakurogaga bari bazi ko babyuka wabaye akarema uri kugenda gutya uri kumera gutya do utakuwa natembea hivi bari bazi ko barakubona usohoka gutya twongere cyane ngo amen bazi kurasuka umuco bazi kuragenda gutya bavuga ati ndaje ndabikoze sha ngo bucya mu gitondo babona nanone mama watose ari kugenda babona nanone ari haragenda twongere cyane ngo amen bajya mu bana ati ntabwo aziga ngo arangize ye umwaka wa mbere arawiga uwa kabiri arawiga uwa gatatu arawiga baravuga ngo tujye kugraduate kandi ahantu mu ndimi kubera ko bayakwiyoranyije uziko nawe umutumira mu we unajua kama nena muinvita kadi yewe umfite umwana uragraduate mtoto wangu mwenye atafanya graduation musarambara ari utazi kuvuga ngo graduation umwana wanjye uyu munsi ari bwambara leo mtoto wangu atakuwa na defense nawe akajya agenda na anakuwa anashitupa nakoze n'amafaranga natanze binye nilifanyaka na pesa zangu bimekufa bure ngirira umuntu kwegere ngo kunaniza zimbaraga ubana nazo ambia Farawo suko atari yamenye imbaraga abana nose abana nazo ariko ari nanjye icyatumye binangira nicyo kigiye gutuma Imana igaragara icyatumye acha niwaambie iyo bene se b'umugabo bitwa Yosefu badahaguruka ngo bamugurishe bapange kumwica bapange wakati ndugu zake na Yosefu habangemuuza ntabwo yari kuzaba premier ministre arangiza Imana iteza inzara yo kugira ngo bene se na se na nyina baze mu gihugu bagira ngo baze barebe girira umuntu kwegereye ambia karibu yako uko bakuzi gizi wanakujua ukabongera kukubona haiko ndio vile watakuona amen impamvu umuntu akumenya umwaka wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu yakubona akabona ni wowe anaona tu ni wewe nuko nyina ari kwakundi nishutu maisha ngali vipi zamurire Yesu cyubahiro turudishe Mungu utukufu uretse harimo abantu nagiye mbona kuna watu nilikuwa naona ushobora kubaza ngo uranze unaweza muuliza mureke hari umuntu nasanze hano umunsi mtu nilikuta hapa anekana twirikoga dukubitana tulikuwa napigana kila siku ibipasi tulikuwa napigana bipasi hari mama witwa mama Eric twamagaho amata kuko mama Eric tunakunywa maziwa nilishi kwake kisha uyu mugabo huyu mwanaume nawe yazanaga amata alikuwa analeta maziwa musanze hano muzi nikamkuta hapa siku moja maze kwigisha hapa sasa nilifundisha hapa nambira ufite amavuta akaniambia uko na mafuta ngo mu Kigali unaishi Kigali ndio Yesu wamenye umenishua ubwambere kubona neturi ya kwanza kukuona ngo n'ubwambere ngize gute ni mara yake ya kwanza kukuona unajua sababu anzi nambara alikuwa anajua anzi nambara ntazi kugira ukanyosha neza mukagera hanga nambara ibyo nkandagira abantu anzi atazi imbere n'inyuma ngenda ukagira ngo ndiho ndaza pese ari kugenda cyangwa ari kugaruka vuga cyane ngo amen anzi ndyaho mbonye ananijua na anzi aho ndaye aho bwije ngeze ariho ndaye hari igihe nasuraga abantu kuna wakati nilikuwa natembelea watu nkagenda nkavuga nti niyumvishemo kunyura hano najisikia kupita hano Yesu yiyumvishemo kunyura hano sawa vile Yesu alijisikia kupita Yeriko reka babwira abarukora tugira ingingo ziturengera shaka sirenze imwe iyo uvazanye ya mbere ukumvira ayo tuzaniye akanga iya kabiri kuko mwami Imana yacu azadutabara ngo nicyo gituma na mwana waburanye wabwiriwe urabizi neza nuko bivuze ariko urabizi kiri kurwana nawe mu mutima nkagira ingingo zindende ninakuwa na kunisaidia kuko umwami Imana yacu azadutabara Mungu wetu atanisaidia atanikumbuka ariko niho nihumuriza nakuwa jifariji eske munipiga noneho haraho najya bakambera barakanga no kubiza kuko kwa nilikuwa nakupiga wananipia bara hawakaleta ni muhumugisha mwenye noneho chakula Mungu ambariki mwicaraho mimi naikala pale mwicara mimi naikala uyu munsi nasema leo menya ntari bujya kuryama mu musozi sitaenda kumulima mwicara mimi naikala akabigenda nisinzirije ntasinziye kuna wakati mwana jisinzilisha na sisinzie umva isinziriza we unajisinzilisha iyo umugabo Samino twajyaga tujyana rya bizigiriya he Samino no papa uzamutse hano hirya ku kibuga cy'indege ahantu gutya hano mu byaro alikuwa naishi hii fasi kwenye kwa nasema alikuwa na kipantalo kaki haleluya mbele Yesu cyuwa turudishia Mungu utukufu
Acha nikutangazia hii neno. Iko na Mungu mwenye anabadilisha vitu. Binakatala bitiki. Ntabwo nzigiho hagaze. Sijui wakati unasimama ndani. Ndagira ngo nkubwire ngo bijya bibasha kugira gute. Lakini nataka nikwambie uyu mugabo uri imbere mwanaume mwenye atandukanye n'abandi bagabo bana nabo. Iko tofauti. Uyu mugabo turije imbere witwa Yesu. Mwenye anatulia mbele yake Yesu. Uyu nguyu mwicaranye yakureka. Uyu nguyu mubana yakureka. Uyu nguyu musengana yakwihorera. Uyu nguyu muvugana yakwihorera. Uyu nguyu muvukana yaguta. Ariko akamubwira ijambo. Imana ni yakureka. Imana ni yaguhomba. Imana ni yakuba. Sambura haleluya. Nabonye my friend. Niliona my friend. Aliye. Na mimi nimemwona nje. Anaonekana huko hivi. Njoo. Namusohoje mu izina rya Yesu. Anakusalimu kwa jina la Yesu. Ule binti kaja mu gicu. Tulikuwa nenda mkichuni. Chu. Ikintu kinshimira. Kenye kinanifurahisha. Nukubona umuntu twabanye. Niko na mtu mtulishe naye. Kiri mu by'Imana. Nakani mu. None mubwire ya makuru. Acha nikwambie hizi habari. Ngisinziriza bone. Mimi najisinzilisha. Basta. Majirani. Nafanya hivi. Naanza nimeanza tu nimekaa mkiti. Nakuwa najijongeza kidogo. Nakuwa najifanya hivi. Imana mbabudiri nibavuge ngo neguke. Mungu anisaidie wasiseme ndio. Nakumva ntacyo bavuze. Nashuka habatasema. Mimi nashuka hivi. Ngisinziriza koko. Mimi najisinzilisha. Cyangwa ngomba nkashaka kubona ariko ntabihana. Mimi nasinzia sana. Kugira ngo ndebe ko uwo munsi bavuga ngo iryamira. Kusema baseme leo tu ulale. Kongere cyane ngo amen. Yo, amen. Ufite Imana ihindura ibihe. Tuna Mungu mwenye anabadilisha. Ibihe bakuzemo ntabwo ari byo bazagaruka ngo bagusanga. Ufite Imana ihindura ibihe. Ntabwo bakikumenya. Ntabwo bakikumenya. Kuko barakuzi ko mu gitondo na saa sita na nijoro muri kumwe umuntu muhorana ntabwo ashobora kumenya ko ibintu byahindutse. Haizi jua vitu vimebadilika. Icike gato. Yesu ngo yajyaga gusenga yikitse. Yesu alikuwa anaenda anajitia. Nabigisha ngo yagaruka ngo akaza. Sana rudia. Anarudia kwenda watu. Watu wanasema ko tubona mu maha gahanga haka. Kugira ngo abantu bamurebe babanzaga gufata Kinyarwanda. Balikuwa na kama banajificha banamufunika usema Yesu wapite. Kongere cyane ngo amen. Amen. Ari genda nk'ahantu. Kuna wakati ukabona protocol ifungiriye. Unaona protocol inatokea kule chini. Ndakomeye witonde muri Kristo. Uko mwenye nguvu ndani ya Kristo. Naongea kana Mungu. Uramenye utaza usipime sigusi. Umuririmbyi w'Icyangugu yaravuze ngo mwimbaza ucagusangira ibishyimbo. Banaona ko tunachangia maragi. Wakati moja imbwa zabo zikarya zigahaga. Twebwe burigeze gutuba. Ariko aravuga ngo ibyacu saho bigirira gute. Bitu abishake pale. Iyo abari aho ngaho twari kutumva. Byari kurangira. Ariko aravuga ngo hari igihe bizagira gute. Bizasobanuka rwose. Ngo abana b'Imana tugahagarara tugeze gute. Aravuga ngo hora ceceka. Iceceke. Jinyamanzi. Ngo monsters kisha Mose kuja. Ngo tuyoka twose. Nyoka tote imari kuturya. Kisha kutumeza. Ntabwo barekura. Akasema hutawacha. Avuga ati noneho. Kisha sasa. Ibi bintu maze kumura ni byinshi. Ibi nyuma nifanyani bya mingi. Ndabareka bagende. Nitabacha baende. Ariko ntabwo bajya kure yanjye. Lakini abatenda bani yangu. Sibyo fasi. Ndabareka bace. Nitabachilia baende. Ndamureka bamutere. Nitamwacha bamutere. Ariko ntabwo azakorwa. Lakini hatalunga. Ndamureka. Nitamwacha. Bafatire. Igihe cyo kwambara ikanzu ntabwo kizakora. Bana kuone. Baramwaje. Bamepata hayi. Aravuga ngo ndabarekura kugira ngo ntabwo ndebe ko byacururu. Usema nione kama hii mateso yatapunguka. Mbariza umuntu kwegera ngo ubundi waruzi ko hari abantu wateje ibyago. Unajua kama kuna watu nishaletea mateso. Waruzi ko gusenga kwa abantu wateje ibyago. Unajua kuomba kwako neza letea mtu problem. Tutemera ngo urugamba rurwana. Nini hauitika? Urasenga. Hawezi itika. Abakurwanya ntibasenga. Uvugana n'Imana. Abakurwanya bavugana na za nyabingi. Ni ntambara itazazane. Barakore mureke kwihagarara. Ugomba kwemera ukarwana kugeza ku munsi w'iki. Kongere cyane ngo amen. Amen. Ngo Mose Farao aravuga ati kugira ngo ndebe ko izinda zangabanukaho. Kuona kama hizi chawa zinaweza bikaba bihagaze. Amazi akaboneka mu gihugu. Ndabareka mugenda ariko ntabwo mujya. Nitabachilia mwende lakini mubacungire hafi ntibajye kure. Bacungiye karibu na bahati. Ngo ageze umugisha abona. Akajaliwa leo baratambuka. Ariko baganye ku nyanja. Banasema ku bahari. Ku nyanja. Iki gihugu cyari cyamavu. Ariko niba baganye ku nyanja aho nta mufu nabafasha. Sinababwiye ko batari kujya. Simwambia kama mwebwe bacunga inyuma mu bacunge tu nyuma mu bafasha. Nta hantu bari buke. Habatenda fasi.
kongere cyane kwa amen nta hantu bari bigire gute abataye nafasi ngo baragenda bakaenda Farao akasema none nani nabivuze ko bakora iko nanjye bari balozi yangu walikuambia kama hivi vita nitashinda abanze ba adui ya baza aho intambara yatangiriye adui zako wanashoka kwenye vita yakabashoka kwenye reka mubwire abantu bishe Yesu bamenya ko urugamba ruzarangirira Karuvari ni impamvu y'Imana ntago baba baremeye kubikora watu wangejua kama vita itaisha Karuvari habangepigana bakaenda bakakimbia abana n'ababye batoto na wazazi abagabo n'abasore wanamke na vijana bakaenda Musa naye akasema sawa twende barabona batiri bare Farao acha nikuoneshe basikiriza mu mazi mwabaye ibigamba Yesu ndabashukunya mu nyanja yebo tena ndabamalizana aravuga ngo ubwo mwerekeye ku nyanja iriya nyanja ndayizi ile vibali nshobora kuyoga inde wabaka bahakana ukore inde waba hano hasi akagera nabura ku kibuye hariho yoga kambuka nta numwe hakuna aravuga ngo akasema ndabafashe ndabafite nabakamata reka mubwire ikintu gikomeye acha nibareke ngufu bakaenda Farao warakurikira Farao bakurikira akasema bakurikira bagera ku nyanja bihereye sema nipika kubarabara sema hapa wicyo mutanga makuru atereka wowe nushaka kuzenyuma kuko tukabendo pia wa mwisho tuko nabo tuko nyuma yabo imisozi yahindura yize ntabwo wigeze hinduka niba basenga ngaho niriduke have minsi milima tu ingali aho hano urahaze Farao we iryamire witurize bari hafi yacu tulie bako karibu yetu iryamire witurize bari he lala usinzie bako karibu yetu wamekudanganya nkunda barokore napenda kwa murokore ni umucengezi mu buryo bw'umuntu ni mtu ni mai kilo bamutegeye ntabwo ariho bamubonera kwenyewe wamemtegea baboni yake murokore babitega saa 9 yabyutse saa 8 yagiye anamuka saa 8 ameenda fate saa 11 wenda reka tugere kuko saa 10 n'igice yagiye gutegura imiceka y'urusengero anenda tarisha mpaka kanisa basha mchukosa ngo bagere ku nyanja sasa alifika kubari ngo babone inzira irarangiye akaona njia Farao arishima Farao akafurahi nangaboze akasema na jeshi lake twende mbio warangije kisha ngo Abisiraheli baravuga ngo Musa Waisraeli wakasema Musa iki cyatumye tuzana nini nimetumwa na tuleta kusema tukufia hapa ko muri Egiputa Misri nubwo twari turiho nawe hata tulikuwa naishi mbaya ntabwo twari twageje twitwa n'amazi lakini hatungekufa na maji umuntu wavuganye ni sasa mtu mwenyewe aliongea na ngo aribeta akajificha aribeta akaenda pembeni ngo aragenda abwira Imana ati none bigenze akaambia Mungu nitafanya nini Mungu ambia bwira Abisiraheli ambia Waisraeli bakomeze bagende muendelee reke mbabwire ikintu gikomeye acha niwaambie kia kufa Imana ibwira Abisiraheli ngo bakomeze bagende unajua wakati Mungu aliambia bentemo kabiri uzikwera icyuzuye bali ilikuwa bali najaa fita indirimbo ebyiri muri iyi minsi ziri kumfa lakini na nyimbo mbili ziko nasema sinzi uko bigenze sijua kitu nafanya bitokoze icyo nzi iyo utegetse biratungana iya kabiri iravuga ntawayikoma mu nkokora icyo yavuze no kugikora izagikora ngo Musa kisha aliyokuomba agisenga wakati ameomba Imana yamubwira ngo bwira Abisiraheli bakomeze bagende Mungu akamwambia ambia Waisraeli waendelee kwenda yamwe wakubise asinda zikaza ndayifite akasema ndio yamwe watunze mu mazi bike bikaza ile fimbo ndayifite ndio ningani na ile fimbo barizo kwegere ngufite iki uliza mwenzako sema uko na nini iramubwira ngo niba uyifite kama ngali nayo Kenya kilituma vile vyote vinakuwa ikatuma maji na kuwa damu ikatuma vidudu nicyo kiraro cy'Abisiraheli wowe iramubwira ngo umva kongera ngo amen iramubwira ngo yirambure gusa tuyirambure Mose atangira kuvuga ati nayirambura cyaba igiti kinini harimo abana harimo abagabo harimo abakecuru urabona abantu barambukira ku giti kimwe Imana yamubwira ngo wowe icyo usabwa no kwigira yirambure gusa ibindi nanjye ndihesha itowe ngo akiyitungaho gutya gusa ikiraro gicika amazi mwajya iburyo ayandi ajya ibumoso ngo bambuka ku butaka bubwungiza gute ubwo barizo mu kwegere ngo ubwo byagenze gute ambia mwenzako aseme bilikuwaka namuna gani ngo maraza maracika ngo barambuka kisha marabona baragomeza arakurikira etereka bazahora bari hafi yanjye nubwo bagiye ntabwo bazajya kure yanjye kandi umugezi wa mbere bagiye kuwambuka bari yakanza wameivuka aho bagutegerereje ntabwo
bazahakorera ntibashaka batuze ibyo baguteje bikaba gushize narababwiye ngo turashima Imana ko babanje gukora ibyo bakoze bwa mbere ntabwo ari byo bizagaruka bwa kabiri. Imana iguhaye amahirwe ya kabiri kugira ngo nawe ugire icyo ukora gikunde, kugira ngo nawe bagutere tushake, kugira ngo nawe ubyare wororoke. Twongere ngo amena. Ndangije aravuga ngo oke ntacyo bitwaye, reka tugende natwe tukomeze tubakurikire. Ngo barambuka, Abisirayeli barambuka bavuganye n'Imana, bavuga igitangaza bagendana nacyo, bavuga ikintu Imana yababwiye. Ubundi mu Imana iyo iri mu rugamba iba ifite mpamvu y'ukuntu igomba kurwana. Kumbe hari ibintu tuziranyeho n'Imana. Utaratebwe atwivangiye mu bintu, atwivangiye mu rugendo, ntaza ahantu tugiye. Twebwe turiho turajya i Kanani kuko wowe ntaza ahantu agiye, wafashe inzira aragenda. Ngo barambuka Abisirayeli, umuntu wa nyuma ariho akuramo ikirenge. Umuntu wa mbere w'Umunyegiputa nibwo yari agiye kugira gukuramo ikirenge. Inyuma bose bagiyemo. Reka mubwire ayo makuru. Data wa twese azasigaza ujya gutanga ibimenyetso. Data wa twese azasigaza utanga ubuhamya. Avuga ngo nukuri kw'Imana namwiboneye agatimba yarakambaye, namwiboneye yarabyaye, namwiboneye yaragenda, namwiboneye yarashatse, namwiboneye afite akazi, namwiboneye yambaye baji. Anafanya vitu vya samani. Namubonye yambaye baji. Uziko akazi yagasubiyeho. Namubonye ukuntu asa neza. Umugabo we yagiye hanze, umugabo we yagiye muri misiyo. Namubonye yatangiye kwisukisha peso, yatangiye gushyiraho ka pande kandi banyoroshereza hano, yatangiye gushyiraho ka makiyaje. Ibintu byahindutse, ibintu byemeye. Conzo tugoye kandi ntabwo yajyaga duconga, yajyaga muri saro rimwe mu mwaka, none ndabona buri cyumweru ajyayo. Hari ibintu byahindutse, yatangiye gusinga utwara, turiho turasa neza. Twongere cyane ngo haleluya. Ngo baragenda bakaenda barambuka bakavuka ngo baca kisha kuvusigara umuntu igare rimwe we moyo. Imana imusigaze mwihorere. Mungu amwache wala Imana imusigaze cyangwa imureke. Mungu amwache. Imana isigaze umuntu uzavuga ibyawe cyangwa ibyihorere. Acha Bwana atasema byako. Amen. Imana isigaze umuntu uzavuga ko batetse inyama bagateka amafi, bagateka isambaza, bagateka isosi y'ubunyobwa, bagateka isigaze umuntu uzavuga ngo nukuri inzu nayibonye konoshi, nayibonye ariho arashyiraho cya gisenge kigezweho. Kuko kuvuga ngo ni inzu yari yanzu, kuvuga ngo yanzu igezweho, kuvuga ngo cya gisenge cya konoshi ntabwo yabishobora. Aravuga ngo yashyizeho igisenge kigezweho. Amen. Iramusikaza akamuwacha uwo ngundi ugiye guhama. Twongere cyane Bwana. Amen. Irabanzi bawe bicecekere, inzobo bacukuye basitere mw'inzina. Reka nsoze. Acha nimalize. Ngo barambuka bakavuka. Farawo abona abantu yakurikiye ntago borohe. Farawo akasema Benimefata ngo pesi. Amen. Reka nsubire ku ijambo nasoma. Acha nirudilie neno nimesoma. Biblia iratubwiye ngo abana b'abahanuzi. Biblia inasema watoto wa manabii babwira Elisa, bakamwambia Elisa, aho tuba ni hato, kwenye tunaishi nifasi hizi, tufashe, tusaidie, twemerere, utukubalie, tujye gutema ibiti, twende kata twabura ahantu tuba, tupanue kwenye tunaishi. Arababwira ngo ye ni mugende. Akambia mwende. Umwe agira ubwenge, umwe akakuwa na akili, umwe agira ubwenge, umwe akakuwa na akili. Aramubwira ngo tugiye twenyine, tukaenda si peke. Ishamba ni ribi, pori ni ya mubaya. Ishamba habamo ibibi, mupori mnakuwa bya mbaya. Twese turi abana. Bana si batatu kwa watoto. Tugeze icyo duhuriramo nacyo, tukakutana na kitu mukuru. Ninde wadukiza? Nani njoo atatu. Aramubwira ngo twemerere tujyane. Tusituitikie twende na wewe. Aramubwira ngo ye. Elisha akakubali ndiyo. Tugende. Bakaenda. Ngo baragenda. Bakaenda. Aba bantu bose bari aba batu bote bari bazi ikintu babwiriye Elisa. Bari bazi ko uyu mwana yeretse. Habakuwa najua kama bari bazi ko uyu mwana yabonye. Ngo baragenda. Bakaenda. Ngo bagita igiti. Sasa walikata mti. Bagita miki. Wakati walikata mti, ngo intorezo shoka igwa mu mazi, ikanguka ndani ya maji, iragwa ikanguka. Ngiye kuva Kigali, wakati nitoka Kigali nasenze saa 8, niliomba saa 8, ndi kuvuga ngo Mana umpayirihe jambo. Niko naambia Mungu neno gani ngo abantu, kaambia watu benshi batakaje intorezo, bengi wamepotesha, basigarana imihini, bakabakia na mpini.
Uzikariya nzu tunyuzeho. Unajua kama ile nyumba yari yanjye. Ilikuwa yangu. Ile nzu yari yanjye. Ile nyumba ilikuwa yangu. Yasigaranye umuhini. Anabakia na mpini. Intorezo cya munara yarayijyana. Shoka cya munara yashaka ibeba. Uziko. Unajua? Rafiki yangu. Rafiki yangu. Siku yari sheri wanjye. Unajua kama ilikuwa sheri yangu. Shari bifoto yesha. Ona foto yake. Anakuwa badilisha. Ona na ingine. Ona giza ilikuwa bogari. Yasigaranye umuhini. Anabakia na ile mpini. Intorezo yaragiye. Shoke imeshaka potea. Ubonye hari ahantu tunyuze? Unaona ile fasi tumepita? Uziko hariya. Unajua kama pale ariho nakoraga. Njoo kwenye alikuwa anatumia. Mama ukuntu banyubaha. Unajua giza walikuwa wananiheshimia. Ukuntu banyubaha. Unajua giza walikuwa wananiheshimia. Kwivuga ibintu ntabigihari. Siko na jitapa na benyabi. Yatakaje intorezo. Nimepoteza shoka. Umuhini waragiye. Nabakia na mpini tu. Uziko umwana wanjye yigaga muri Yerika. Unajua kama mtoto wangu alikuwa anasoma kwa Yerika. None akaba nabuze n'itike. Nakosa na transport. Imujyana. Akaba yari bihagaritse. Anaacha masomo. Watakaje intorezo. Umepoteza shoka. Sigarana umuhini. Unabakia tu na mpini. Ufite inkuru nziza. Na habari njema kwako. Ufite inkuru nziza. Nina habari njema kwako. Ikubwira ngo intorezo yawe irayigawa. Sema shoka yako ngo yitemecha. Sasa nikata mu maso. Shoke kaanguka mu maji. Aramubwira ngo databuja. Akaambia baba. Databuja. Baba. Databuja. Baba. Ino inosa. Kuya inosa. Databuja. Baba yangu. Ngushije ishyamba. Ntakaje intorezo. Napoteza shoka. Iguye mu mazi. Imeanguka ndani ya maji. Kandi ikibazo kindi. Tatizo ingine. Ntabwo kibazo ari uko. Problema haiko kuanguka. Yari nterano. Ilikuwa shoka ya watu limejazima. Mwenye ndio ndamwambia nini? Tu nisaidie. Aramubwira ngo. Akamwambia hivi. Imeanguka wapi? Iguye. Wapi ndio imeanguka? Itakaye. Imepotelea wapi? Undi byawe byahitira. Yako bimepotelea wapi? Undi byawe byatakaye. Ndagira ngo utekereze uyu mwanya. Ngiye